Hari ibintu bitatu bibaho iyo icyubahiro cy'Uwiteka kivuye ahantu. Icya mbere, barabanza bakareka gutinya Imana. Iriya sanduka yari imaze imyaka 40 kwa Aminadabu se wa Uza na Ahiyo. Bariya bahungu bari barayimenyereye, bavutse ihari, bakura ihari, babona ari igisanduka nk'ibindi. Icyubahiro cy'Uwiteka cyarahavuye. Natwe ikintu kitwishe mu itorero, umva, mwabaririmbyi mwe, mwaba abo muri ADEPR, mwaba ba hano, ikintu kitwishe mu itorero, Imana mwarayimenyereye. Umuntu arara atongana akaza kuririmba, umuntu arara asambana akaza akaririmba, umuntu arasambana muri korari, umugabo agasambana n'umugore bakaza bakaririmba, umuntu anywa inzoga mu rwihisho akaza akaririmba. We Imana twarayimenyereye, twarayimenyereye. Bene data, wumva, mumbabarire mwisuzume. Imana twarayimenyereye, Imana twarayimenyereye. Abantu basigaye bakorera imbere y'Imana ibyo bishakiye. Turayobora itorero nk'aho Imana itagihari. Gihe Rutayisire Antoine nkabikora uko mbyumva, kuko narize, mfite doctorat, nshobora kubapangira indebera ikanyihorera, ngo ibyo murabikora nkabihorera, mukibwira ko mpwanye namwe. Icyubahiro cy'Imana kiri he? Erega nibyo turimo kwiga uyu munsi, uburyo turamya ku buryo bigarura icyubahiro cy'Imana mu rusengero. Icya mbere kivamo, abantu ntibaba bagitinya Imana. Icya kabiri, iyo ibyo bibayeho, ntabwo batinya kubaho mu byaha, open sin. Umuntu akibera mu byaha akavuga Yesu, akavuga Yesu. Njya mbabwira hano, nkoresha urugero rumwe kuko nirwo rwamfurapye cyane. Umupasitori umwe yaraje ngo musengere, kubera yuko yari ifitiye akageso. Yarambwiye ngo ni karande y'ubusambanyi iba mu muryango wabo. Ndamubwira nti: "Izo karande ngewe sinjya nzemera. Abafite za karande mumbwire mbabwize ukuri, iyo kubaha Uwiteka guhari, karande ntacyo zigutwara." Ngo afite karande yo gusambana. Wasambana ute ufite kubaha Uwiteka? Ndamubwira nti: "Se mwene da, ningiye kugukorera deliverance nk'uko wabinsabye, kandi yo ni finale, ni définitif, ntabwo ari provisoire, ni définitif, catégories zose zirimo. Ndagukorera deliverance imwe, ibindi byose birarangirira." Ndamubaza: "Uzi Yesu?" Ati: "Yesu? Urenda kuvuga se ko nabwirizaga ntazi Yesu?" Ntoya, ushobora kuba umuzi nk'uko nzi Rwabugiri, kugira nize amateka y'u Rwanda. Rwabugiri, uko nyina yarongoye ndakuzi, uko Rwabugiri yitwaga akiri umwana ndakuzi, uko yabaye umwami ndakuzi, inzira yanyuzemo yose. Namwe ushobora kuba uzi Yesu nk'uko nzi Rwabugiri. Kuba nzi Rwabugiri ntacyo bihindura ubuzima bwanjye. Ikintu cyishe abakristo b'uyu munsi, bazi ibintu byinshi, ntibanajywa, barasomye, bafite PhD, bafite masters n'ibindi byose, barasomye, bashobora kugusobanurira Bibiliya kuva ku itangiriro, bakabikubwira mu Giheburayo, bakakikubwira mu Cyarameya, bakabikubwira uko byavugaga mu Kigiriki. Ariko kuba ufite ibintu byinshi, kuba uzi ibintu byinshi, ntibivuga yuko byavuye mu mutwe bikajya mu mutima. Muri iyi minsi hari abantu, cyane cyane mu rubyiruko, murimo muranywa uburozi bwa hano hanze buvuga ngo si ngombwa kugira itorero ubarizwamo. Kutagira itorero ubarizwamo ni akaga, ni ishyano. Reka mbahe ingero ebyiri zibafasha kubyumva.